Haleluya, haleluya, haleluya! Yesu nashimwe cyane, ndabaramukije mu izina ryera rya Yesu. Ubuntu bw'Imana bukomeze kubana namwe aho muherereye hose. Rero reka turirimbane indirimbo ya 21 mu ndirimbo z'agakiza. Ni indirimbo zijya zitwibutsa urukundo rw'Imana. Imana itugirire neza kandi itwigisha uko umukristo akwiriye kugendana n'Imana. Yesu atugirire neza. Karibu rero turyoherwe n'iyi ndirimbo twese mu izina rya Kristo Yesu. Indirimbo 21 mu gakiza, reka tuyiririmbane. Nimuze turebe imbere, dutegereze igitondo, twiringire Imana yacu, niyo izakora imirimo, izirukana Satani, izategeka isi yose, tuzanesha nidusaba, kuko Imana igitwumvira. Haleluya, haleluya! Mwene data, nshuti y'Imana, mukunzi wa Yesu Kristo, we wizeye amaraso ya Yesu, we wizeye imbaraga z'Imana, Imana yo mu ijuru ikomeze kuguhezagira mu izina rya Kristo Yesu. Haleluya! Rero nshuti y'Imana kandi nshuti y'umusaraba wa Yesu, reka tuvuge ku ijambo ryitwa kunesha. Yesu nashimwe. Nkwifurije kunesha mu izina rya Kristo Yesu, nk'uko uyu muririmbyi avuze ati tuzanesha nidusaba, kuko Imana igitwumvira. Yesu atugirire neza cyane. Haleluya, haleluya, haleluya! Nkwifurije kunesha mu izina rya Kristo Yesu. Hari ibirimo kukurwanya, hari ibirimo kukubuza inzira, hari ibirimo kukuzitira, hari ibirimo kuguhanda, hari ibimeze nk'amahwa imbere yawe, hari ibimeze nk'imisozi imbere yawe, ntibijya bihinduka. Ariko reka nkubwire mu izina rya Yesu, kuko uri gusaba kubw'imbaraga z'Imana kugira Imana ikuneshereze. Nkwifurije kunesha muri ibyo bigeragezo urimo, nkwifurije kunesha mu izina rya Kristo Yesu. Haleluya! Mwene data, nshuti y'Imana, ibitunaniza ni byinshi, ariko uyu muririmbyi arangije araririmba ati tuzanesha nidusaba. Nimuze turebe imbere, dutegereze igitondo. Haleluya! Twiringire Imana yacu, niyo izakora imirimo. Imana ishimwe. Haleluya! Data wa twese nashimwe. Haleluya, haleluya! Oh, Yesu nashimwe, Yesu nashimwe, Yesu nashimwe. Haleluya, haleluya! Tutere montayini. Haleluya! Yesu nashimwe. Haleluya, haleluya! Imana yacu nishimwe. Nimuze turebe imbere, dutegereze igitondo. Imana yacu nishimwe. Imana niyo izakora imirimo, kandi tuzanesha nidusaba, kuko Imana igitwumvira. Imana ihabwa icyubahiro. Reka nkubwire ngo wakire kunesha mu izina rya Yesu, kuko Imana uri gusenga irakumva. Imana itugirire neza. Ndumva ijwi rimbwira ngo akira kunesha mu izina rya Yesu. Hari ibiruhanya umaze iminsi uri kurwana nayo, Imana itugirire neza. Ariko ndi kumva ijwi ry'Imana rimbwira wowe muntu aho uherereye hose, numva ijwi ry'Imana rimbwira ngo akira kunesha mu izina rya Yesu, kuko hari ibiruhanya rikurira imbere. Neta ya zenekire bontayi. Imana ishimwe. Haleluya! Nubwo abantu batacyumva gushaka kumva ijwi ry'Imana, ariko reka nkubwire ngo tahura, kuko ijwi ry'Imana ntiriyoberana. Imana itugirire neza. Ndi kumva ijwi ry'Imana rimbwira ngo akira kunesha mu izina rya Yesu. Akira kunesha kuri iyo biruhanya yari kuri imbere, akira kunesha mu nzitane wari uri gucamo, akira kunesha mu bibazo wari ufite mu rugo, akira kunesha mu izina rya Yesu kubw'intambara wari ufite mu kazi. Haleluya, haleluya. Imana itugirire neza kandi Yesu adufashe. Oh Yesu ushimwe ko hari abantu uneshereje Mana. Imana ishimwe, haleluya. Imana ishimwe, amina. Imana ishimwe, Imana ishimwe ko hari abantu Imana ineshereje. Bari bamaze iminsi baka ubutsinzi Imana, bari bamaze iminsi batakambira Imana, bari bamaze iminsi bari gusenga, ariko numvishe ijwi ry'Imana rimbwira ngo nimwakire kunesha mu izina rya Yesu, nimwakire intsinzi y'Imana. Haleluya. Hari abantu bagiye gushima Imana, hari abantu bagiye gusoza umwaka bitera hejuru, hari abantu bagiye kumva Noheli bitera hejuru, hari abantu bagiye gushimira Imana. Imana yacu nishimwe. Mwari mumaze iminsi musenga, mwari mumaze iminsi mwiyiriza, ariko ndumva ijwi ry'Imana rimbwira ngo nimwakire kunesha. Imana ibahaye urufunguzo. Haleluya, haleluya. Hari ibyanyu byari bifungiranye, byari bimaze igihe bifungiranye, ariko ndi kumva ijwi ry'Imana rimbwira ngo nimwakire urufunguzo rw'imigisha, nimwakire urufunguzo rw'ibyiza. Imana yacu ni ishimwe. Haleluya. Imana ibahaye kunesha mu izina rya Yesu. Imana itugirire neza cyane, Imana itwiteho, Imana iturengere. Haleluya. Hari umuntu wamaze iminsi mu ntambara, yabuze hepfo na ruguru, ariko reka nkubwire ngo Imana iri kukubwira ngo akira kunesha mu izina rya Yesu. Ugiye kubona igitangaza imbere yawe. Haleluya, haleluya. Ugiye kubona amaboko y'Imana, amaboko y'Imana aritamuruye mu kibazo wari urimo. Imana yacu nishimwe. Amina. Yesu nashimwe. Kandi hari abantu bari bamaze iminsi bafite abantu bafunze, ndi kumva ijwi ry'Imana rimbwira ngo Imana irakoze mu banyururu, Imana igiye gufungura umuntu wawe wari umaze iminsi afunze. Imana yacu nishimwe cyane. Sinzi ahantu uherereye, birashoboka ko yari afungiye muri Afurika, birashoboka ko yari afungiye mu bihugu by'abadiyasipora, ariko reka nkubwire ngo Imana irafunguye. Kandi reka nkubwire ngo hari imigezi yawe myinshi yari yarafunzwe, ariko Imana irayifunguye mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Kandi ndi kumva Imana imbwira ngo Imana itanze imigisha ku bantu bari bamaze iminsi baka Imana umugisha. Uyu mwaka murawusoza Imana ibiyeretse mu izina rya Kristo Yesu. Uko mwawutangiye siko mugiye kuwusoza. Imana ihabwe icyubahiro. Hari abantu Imana ihanaguye amarira, bari bamaze iminsi barira, ariko ndababwira mu izina rya Yesu ngo nimwakire kunesha kw'Imana, mwakire ubutsinzi bw'Imana. Imana itugirire neza cyane kandi Imana itwiteho. Haleluya, haleluya. Hari umuntu yari amaze iminsi asengera icyifuzo, yari amaze iminsi arira Imana ngo Mana, ngo ndagushakaho ikimenyetso. Reka nkubwire ngo Imana ntabwo iri kuguha ikimenyetso, ahubwo igiye kuguha ibyo uri kuyisaba byihuse, kuko ariko ariyo nzira Imana ibona ko yakunezezamo. Imana yacu ntihabwe icyubahiro. Rero nshuti y'Imana, nshuti y'umusaraba, nubwo butumwa numvaga Imana yari irimo kumpa. Aho uherereye hose wakire mesaje yawe. Imana itugirire neza, kuko ni igihe cyo kukuruhura umutima. Hari abantu bari barushye cyane, bari bafite imvune mu mitima, ariko Imana ije kubaruhura. Haleluya, haleluya. Ije gusibura imigezi yari yarasibye muri mwebwe. Imana itugirire neza. Hari abantu Satani yagiye asibira amayira, ariko Imana ibashyiriyeho inzira mu izina rya Kristo Yesu. Imana yacu ntihabwe icyubahiro, Imana yacu nishyirwe hejuru. Niyo message Imana yari impaye. Aho uherereye hose niwakire message yawe mu izina rya Yesu Kristo. Niwakire guseka nk'abandi, niwakire kunezerwa mu izina rya Yesu. Imana yacu rero ihabwe icyubahiro. Mukomeze kubana n'Imana, kandi Imana ikomeze kubagwiriza amashimwe mu mitima yanyu. Uwiteka Imana ahabwe icyubahiro. Amen.